Ramadan, a month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought-provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance to acceptable fasting. Ramadan, a month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought-provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance to acceptable fasting. السلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن انتهج مناهجه إلى أن يرث الله الأرض من عليها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما جوش من مانا الله سبحانه وتعالى يكوزو نشي من يبجويتك الله سبحانه وتعالى ومذكري إيمانك يقوشينا أما هنا ميجيشا بساكاركون هم إيمان محمدي ونبيه ونبسانجرانجي ندوي ندتنا باقزكرانجي مجيكو جزا كموسو مهروكا وفان ميو إسلامو mudugiri kiranye kuri televiziyo BTN numwanya wo kuganira n'abayisilamu bose inshallah kubyerekiranye nibyiza by'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadan, cyane cyane twibanda mu gutanga ndetse no gufasha abatishoboye muri iki gisibo. Mudukuri nkuko mubizi muri ibihe turimo ni ibihe bitoroshye, ibihe bikomeye cyane, ibihe bya coronavirus, ni ibihe buri wese akeneye ubufasha bwa mugenzi we hafi na hafi, cyane cyane rero mu gihe cy'igisibo cy'ukwezi gutatu kwa Ramadan. Ni igisibo tugomba gukora mu bikorwa byinshi cyane, ngira ngo mpere ku magambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ayimana igira iti wa aqridu Allah qardan hasana, ni mukope cyangwa se mugurize nyagasani umwenda mwiza. Imana rero imitungo dufite ni imitungo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo mitungo dutije si ukugira ngo tuyiratemo cyangwa se tuyikuremo ibindi, ahubwo ni ukugira ngo tuyikoreshe neza. Ibyo bita al-kasb al-halal, tugomba gushaka amafaranga meza atunganye, bityo no kuyakoresha tukakoresha mu byiza. Imana iragira iti rero wa aqridu Allah, ngaho ni mukope cyangwa se mugurize Imana qardan hasana, muyigurize inguzanyo nziza. Imana ntabwo ari umukene, mu by'ukuri ntabwo ishaka ibyacu, ariko buriya yutanze kubera Imana Allah subhanahu wa ta'ala, Imana iragusubiza kandi ikagusubiza byinshi kandi birenze. Niyo mpamvu mu gisibo cy'ukwezi kwa Ramadan rero tugomba gutanga cyane kurushaho, kubera ko man taqarraba fihi bi khasla fakanama adda faridatan fi masiwahu, umuntu uzatanga cyangwa se uzakora icyiza mu gisibo cya Ramadan cyaba igikorwa cy'umugereka, uwo ngo Allah subhanahu wa ta'ala amubara nk'umuntu wakoze igikorwa cya farada mu yandi mezi. Bisobanura ngo iyo umuntu asaye suna Allah Imana irayikuba, ikayikuba ikagera mu rwego rw'ibihembo by'amasengesho y'itegeko ariyo ya farada. Waman taqarraba fihi faridatan fakanama adda 70 faridatan fi ma siwahu, nuzakora nanone igikorwa kimwe cya farada Imana izamukubira inshuro 70 kuzamura, imukubire imuhe ibihembo byinshi cyane bingana n'ibihembo inshuro 70 mu yandi mezi. Bisobanura ngo nusari dhuhuri imwe, Imana izagwa ibihembo bingana n'ibya dhuhuri 70 mu mezi atarayi igisibo. Ni igisibo cy'ibyiza rero, ni igisibo cya baraka, ni igisibo cy'imigisha. Twegere abatishoboye, twegere abakene, twegere abaturanyi bacu, turushe ubushobozi, turebe ushobora kuba twafasha cyane cyane muri iki gisibo. Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam umwarimu wacu dukuraho inyigisho, kana ajwadu nnas, yagiraga ubuntu cyane kurusha abandi bose. Aljawd huwa alkaram, yagiraga ubuntu kurusha abantu bose. Imana Muhammad wa kana ajwada ma yakunu fi ramadana, ngo ariko byagiraga mu gihe cy'igisibo gitagatifu cya Ramadani akagira ubuntu kurushaho, agatanga cyane kurushaho.
كبركو نيجيه يضاعف الله الحسنات الله سبحانه وتعالى اجندا كوبا ابيزا اغويا ابيزا بيش cyane kurusha ibyiza muyandi mezi nigiro cha season nige cy'umusaruro umuntu wese umuislamu wese agomba kuri ibyiza yigereza uwiteka kugira ngo asarure ibyiza فاذا كان اجود ما يكون في رمضان يجيرك مكسبو في رمضان يرو يجيرك ubuntu cyane mukisubo cy'a رمضان حين كان ياتيه الملك يجي الملائكه جبريل مزرغا يتدارسه بكي اكاميجيشا يدارسه القران اكاميجيشا قران جبريل زغا في كل ليله يجي جوسي بري جورو يجيغازا اكاميجيشا قران icyo gihe rero imwe mana Muhammad yakunda kwegera abantu cyane yakunda kureba abanyanege nkeya yakunda kureba abatishoboye yakunda gufasha abakene yakunda kureba abaturanyi yakunda kureba buri wese mu rwego arimo kugira ngo nibura muri kirya gisibo habeho ubusabane ndetse habeho n'abantu kutigunga cyangwa se kora amafunguro y'iftari n'andi mafunguro nk'ayo ngayo imwe mana Muhammad sallama uri juro jibu yaramuziraga fayudarisuhu alquran akamwigisha quran niyo mpamvu mu gisoro cya ramadani abayisilamu tugomba gusiba kandi gusiba ni ukwirinda ibibi byose haba kurya haba kunywa haba kubonana n'umugore wawe cyangwa se n'ibindi byose bishobora gutuma umuntu agwa mu makosa bityo tukifunga tukabisiba kugira ngo twegeze uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala muri amezi matagatifu amezi imana yavuze ko ari imisi mike mu byukuri abayisilamu tubashe kuyafunga neza mansama ramadana imana wahtisaba uzafunga kino gisibo akagifunga neza yitonze azi neza ko imana izabimuhembera kandi azi neza ko azabona ibihembo kuwiteka afite na imana iki gisibo ugufira lahu mataqaddama min dhanbihi Allah subhanahu wa ta'ala azamubarira ibyaha byose yakoze bityo rero muri iki gisibo ni ngombwa kwiyegereza imana dukora ibikorwa byiza natakaraba ila allahi bil a'mali saliha tugomba kwiyegereza uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bityo tumwiyegereza dukora ibikorwa byiza bishobora gutuma imana itwishimira kandi ikadukunda mu by'ukuri man fattara sa'iman muri iki gisibo rero cyane cyane muri ibi bihe abantu bameze nabi abantu benshi barashonje abandi ntago bameze neza mu by'ukuri abandi akazi karagaze kubera ibi turimo bya coronavirus man fattara sa'ima uzaha umuislamu wafunze akamugenera iriski yo kurya cyangwa se akamugaburira kana lahu mithlu ajrihi duna an yanqusa min ujurihi shay'a uwo nguwo azaba afite ibihembo nk'ibyuriya muntu yagaburiye nta gihembo na kimwe kigabanutse ku bihembo by'uriya muntu wafunze ni ukuvuga ngo yewe niba afite umukene uri hafi yanjye nkamugenera ikiro cy'isukari cyangwa se umuceri cyangwa se bagasangira faka anama fattara sa'ima uwo ngo azaba ameze nk'uwagaburiye wafunze intumwa y'imana yaravuze ngo fakana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri shay min ajri sa'im shay'an uwo ngo azafite ibihembo nk'ibyuriya muntu wasibye nta kintu na kimwe kigabanutse mu bihembo by'uriya muntu wasibye azafite ibihembo bye ndetse n'ibyo by'uriya muntu wasibye bityo rero ni igihe cyo kugaburira abantu abasoma baravuga ati ya rasulallah ntabwo twese twabona ibyo tugaburira basibye kuko muri twarimo abakene ese nzabigenza bite nzabigenza ne imwe iravuga ati ngo ibi bihembo by'igisibo byagenewe kuri wa muntu uzagaburira uwafunze ni ibintu byose by'abayisilamu banyacyubahiro muri ameza abantu batameze neza muri ameza abantu bakeneye muri ameza abantu benshi bagomba gufashwa no kubareba tukabegera kuko nidukora iki kintu cya sunna icyambere nuko imana Allah subhanahu wa ta'ala ibongera kandi ikabakubira kikagira mu rwego rwa faradwa mu yandi mezi kandi nanone turabona imigisha yacu nk'abasibye nanone tubone imigisha yabariya twagaburiye nk'abantu twagaburiye ima yari iwawe cyangwa se wamugeneye ifunguro ryo kurya mu gihe cya nimugoroba cyo gufutura ni igihe rero cya sizeni bavandimwe salamu kibayeho Allah subhanahu wa ta'ala yaduhamagariye cyane cyane kwiyegereza uwiteka Allah kumwiyegereza dukora ibyiza kandi tugaburira abakene dufasha abatishoboye من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له فيضاعفه وله أجر كريم
ati wa wundi uzatanga wa wundi uzakora ibikorwa byiza agatanga mu by'Imana yamuhaye uwo ngo Imana iramutuburira ikabigira byinshi cyane kandi mu byukuri afite ibihembo n'imigisha itunganye imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala muri iki gisibo rero tugomba gukora ibyiza dutanga isadaka dutanga amaturo kandi dufasha mu byukuri abatishoboye turibuka intwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu gihe cy'igisibo rimwe mu kwezi kwa Ramadan yuriye mimbari iravuga iti amin yuriye tena ya daraja iskariya kabiri yuriye iskariya kabiri iravuga iti amina yuriye iskariya gatatu iravuga tena amina ivuga inshuro eshatu abasohaba baravuga bati laqad sami'na minka ya rasulullah shay'an ma kunna nasma ati twumvishe ikintu uyu munsi yo nwe imana ntabwo tugeze tucyumva aravuga ati mbyukuri ubwo nuri iskariya ya mbere malaika yanziye arambira ati afite igihombo man adraka ramadan wa lam yughfar lahu ati afite igihombo gihambaye wa undi ramadan izamugeraho akagira amahirwe ramadan ikamushikira ikarangira atababariwe ibyaha bye ubwo ngo afite igihombo gikomeye cyane hari benshi cyane twari kumwe mwakushize ariko uyu munsi nabo turi kumwe nabo hari benshi cyane mu byukuri bifuza ko basiba muri aya mezi ariko mbere y'igisibo gato Imana yarabahamagaye twarabashakaga bivuza gusiba ariko ntabwo byashobotse kubera ko Imana yarabahamagaye bityo w'Isilamu rero ku muntu wagize amahirwe yibwira muri igisibo cya Ramadani agomba kureba ibyiza agomba gukora muri igisibo cya Ramadani kugira bize ababarirwe bya yakoze mu mwaka washize kuko ni impamvu ni season nziza nkuko twabisomye twabivuze mu magambo ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam avuga ati uzayigisiba akagisiba neza agakora ibyiza afite imani azi neza kandi ko imani izakimuhembera yiringiye n'ibyiringiro n'ibihembo ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mu by'ukuri imana izamubarira ibyaha yakoze guhera mu mwaka washize ndetse kugeza amagingo aya ni igihe cyiza rero cyo kwiyegereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala intumwa y'imana ikimara kuzamuka abasohora bavuze ati ngo laqad sami'na minka shay'an ya rasulullah uyu munsi ubwo wazamutse iriya esikariye ya mbere twumvise ikintu makunda nasimaho min kabli ntabwo twacyumvaga ati se nikiye baravuga ati wuri baravuga ati amina intumwa yarabwira ati malayika yanziye numva ijwi rye rivuga riti ati afite igihombo gihambaye afite akaga afite n'agahinda wa wundi igisibo cya Ramadan kigera kizarangira mu by'ukuri atababariwe ibyaha bye icyo ni igihombo gihambaye turasaba Allah subhanahu wa ta'ala ko mu by'ukuri twebwe dushyira mu bantu beza kandi mu bantu bazabona ibihembo by'iki gisibo cy'ukwezi kwa Ramadan intumwa y'Imana Muhammad yakundaga gusoma Quran muri iki gisibo mu bikorwa byiza tugomba kwitabira Quran ni amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kalamullah ni amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ni amagambo atari amagambo nk'ay'abantu si amagambo y'abafilosofe si amagambo y'abahanga ahubwo ni amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala almunazzalu ala Muhammad yamanukiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam almutaabadu bitilawatihi aya magambo yasomye urayahemberwa ni ibada aya magambo ubwayo ni ibada kuko ni amagambo matagatifu almabdu'a bilfatiha atangizwa na suratul fatiha alhamdu walmakhtumatu binnasi akarangizwa na surati qul a'udhu binnasi aya magambo rero yose iki gitabo cy'Uwiteka cyamanutse mu gihe cya Ramadan muri aya mezi Quran ni dustur ni amategeko meza abereye ibihe abereye abayisilamu kandi niyo mategeko abayisilamu abagandukira imana tugenderaho mu by'ukuri aya mategeko rero yose yamanutse muri iki gisibo cya Ramadan nkuko Allah bitubwira ati inna anzalnahu fi laylatil qadri iyi Qur'ani twemanuye mu gihe cy'igisibo cya Ramadan mu ijoro rya laylatil qadri ijoro ry'ubugabe niyo mpamvu tugomba gusoma Qur'an cyane mu gihe cy'igisibo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo byagiraga mu gihe cya Ramadan kana yuqidhu ahlahu yabyutsaga abantu biwe mu rugo yarabyutsaga kugira ngo li ihya'i layal kugira ngo basenge amasengesho y'ijoro
نيجي كوسينغا التي كم ليلة إلا قليلة نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا أتيه وريام يه جنوس يه منو وغفلت سي ويه منو وتركوا لي جهون نزيزا يه منو فشكوني بتوتسي وشكوا سونا موري بيش تاني هريكو الله يبرق محمد تي كم ليلة إلا قليلة نهوي رسول الله بيوكا وسنجي وساري أما سنجي شو يجرو نصفه أو انقص من قليلة وشو رجو ساري وساري إجروريوس إيجيتشي إجروريوس تشانغوس وجبانيو كاكي أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا تشانغوس ونجيري نانون أسمى قرآن تشاني كون نيجيتشي أسمى قرآن منكي جيه شهر رمضان نيجيتشي أسمى فكان رسول صلى الله عليه وسلم يوقظ أهله إن مهمنا محمد يو رمضان يجيلا بيوت سبانو بيوه كغيرانغو ويشد إزارته نانوني أغاكيان يرانيزا كغيرانغو يتغوري أكامبارا كغيرانغو يتغوري وكورا عبادة يويتك الله سبحانه وتعالى نيجي تيكو سنغريرو نيجي تيكو عبادة أما سنغيشو يجورو إن مهمنا محمد يفوزكو الله سبحانه وتعالى أزاقي لإمهوه wabandi bibukaga imana wanasu niyama abantu baryamye mu byukuri amasengesho y'ijoro muri gisubo cya Ramadhani tugomba kuyitaho tukayakora cyane mu byose bushoboka kubera ko tugasaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ukamusaba byose ko imana Allah aravuga ati ud'uni asajib lakum ni musabe nzabasubiza ikintu cyose wasaba Allah subhanahu wa ta'ala arakigusubiza Mwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakunda gusaba bavuga ko yajyaga isenga cyane cyane mu gisubo cya Ramadhani yajyaga ihagarara ibihagararo by'ijoro kugeza ubwo amaguru y'intumwa y'Imana Muhammad yabaga ameze nk'aya byinjye kubera ibihagararo bikomeye cyane yagiraga mu gihe cy'igisubo cya Ramadhani bityo rero laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana dufite urugero rwiza mufite urugero rwiza mwasigiwe cyangwa se mwahawe n'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko tugomba natasa bihi tugomba kumukurikira no kureba inzira nziza ye yarasu sallallahu alayhi wa sallam tukayikurikira mu gikuri bityo wa islam ni gihe cyo gusenga kuko n'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cyane cyane byagiraga mu minsi 10 ya Ramadhani ya nyuma yakunda gukora amasengesho y'ijoro ariko isengesho y'ijoro ni gihe cyose Ramadhani itangira irangira ndetse no mu yindi myaka tugomba kuyikora twiyegereza uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ubwo abantu bose baba baryamye ariko wowe ukazirikana Imana ukayitekereza ukayubahiriza nyuma yabyo Quran twavuze amagambo y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala tugomba gusoma cyane ni ibintu bigomba kugenda n'igisifu hari amasengesho hari gusoma Quran aba mu byukuri abamenyi ba kisilamu cyangwa se abakura mbere bacu muri isilamu wasalafu salihe batubanjirije kanu yurajiuna alqurana minhum man kana yurajiu alqurana fi kulli layl hari abantu basomaga qurani buri joro bagasoma qurani agasoma qurani abantu babona ko ari bitangaza kudashobora gusoma qurani kuba irangiza hari basomaga qurani gice hari basomaga qurani yose hari basomaga qurani buri munsi basomaga qurani bavuga ko abamenyi ba Islam imam Shafi yajyaga yuraju alquran akthar min 10 marat fi ramadan yasoma qurani inshuro zirenga 10 mu gisubo cya ramadan kimwe nabandi basubaga inshuro 20 harabasubagamo qurani inshuro 30 yose mu gisubo cya ramadan harabayisomaga buri joro agasoma qurani nige cyo gusoma qurani twegereza imana Allah subhanahu wa ta'ala abazi gusoma qurani bagasoma qurani yose abatazi gusoma qurani bakagerageza bakayiga muri bibihe kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala yudhaifu fihi alhasanati Allah yongera ibyiza muri gisubo cya ramadan muslim mu gisubo cya ramadan nige cyo gutanga ko twabivuze gutanga kwiyegereza uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nanone ni gihe cy'ubusabe gihe cy'ubusabe umuntu agasaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala cyagihe ubugiye gufungura amafunguro y'iftari ya nimugoroba nicyo gihe cyiza ushobora kuvuga uti ndashaka gusaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ugasaba icyo ushaka nanone ni byiza ko
imana muhammad sallallahu alayhi wasallam yaravuze ati ngo mbyukuri uriya muntu wasibye igihe cyose agiye gufata icyo kunywa cyose imbere y'uwiteka allah subhanahu wa ta'ala uriya mwuka we uba ari umwuka mwiza uruta umubavu cyangwa se uruta parfait ya biski igihe cyose ugomba gusaba uwiteka allah subhanahu wa ta'ala agiye kurya iftari cyangwa se mu gihe cyose cy'amasengesho haba amasengesho y'igicamunsi amasengesho mu gitondo amasengesho y'ikigoroba ndetse n'amasengesho y'ijoro igihe cyose ari tarawe abayisilamu igihe cyose ari tarawe ni amasengesho meza mu gihe cya ramadan muri ibihe abantu bose basengera mu ngo zabo ni byiza kuyasenga n'abawe mu rugo ukabayobora mu masengesho ni byiza ko abayisilamu mwakora jama igihe cyose habaho jama abantu bagasenga igisabo cya bagasari amasengesho atarawehe n'andi maswala kandi mu by'ukuri ni amasengesho n'abana bato barayasari kandi mu by'ukuri ni sunna nziza cyangwa se ni umugereka mwiza allah subhanahu wa ta'ala yishimira kandi ahembera ibihembo byinshi cyane mu by'ukuri rwa rwibutso tukabibutsaga kuri aya magambo y'uwiteka ndetse n'amahame y'umwimana muhammad sallallahu alayhi wa sallam akubyikiranye n'igisibo ndetse no gutanga mu gisibo akulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum استغفروه انه هو الغفور الرحيم التواب الرحيم يكاد سوزي دوسابو ويتك الله سبحانه وتعالى كو ياكواكيرا igisibo cyacu akakira amasengesho yacu akakira igihagararo byacu kandi dusaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yadukiza iki cyorezo kuko umbyo kuri ntacyoroha uretse ikibana yoroheje n'igikomeye imana bishatse n'igikomeye imana bishatse kiroroha nkuko n'icyoroshye imana bishatse kirakomera umbyo kuri Allah subhanahu wa ta'ala dushobora byose rero turamusaba ko yadukiza iki cyorezo ndetse n'izindi ndwara zibasiye kiremwa muntu kuri iyi si kubera ko nushobora byose fa astaghfirukum Allah wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, a month to maximize on the prescribed acts of worship. Reignite your faith with soothing Quran recitations, thought-provoking lectures, inspirational stories on the life of the Prophet, peace be upon him, and a daily guidance to acceptable fasting.